Amateka tubwira ko umwami Rwogera yahatuye, duturanye neza duturana, dutuje dutera amahoro. Jenoside ije ihahindura itongo, abitwa Abatutsi baricwa nta n'ikosa bakoze, bazize uko baremwe. Kambyeyi we, imbyeyi zakamirwaga bose, ababyeyi bakundanaga bose, imbyino zibyinwa na bose. Jenoside ije guhindura itongo, hicwa imbyeyi, hicwa ababyeyi, ingimba, abangavu n'abakambwe, abasore, inkumi n'abana. Humura ariko abana bawe tuzongera tukubake. Ku Ruhuha turibuka Butera n'abahungu be batatu, Nsengiyumva, Kaniziyusi na Siriyaki. Turibuka Bazatoha n'abahungu be babiri, Ndakaza ndetse na Rusakaza, Kimonyo, Mukomeza, Muzindutsi, Ugira shebuja Sipiriyane, umukecuru Mukamajeri Elizabeth, Rurangirwa Claude, Rutagengwa Justin na Dusabumukiza. Abo bose Mana yanjye bazize uko baremwe. Kambyeyi we, imbyeyi zakamirwaga bose, ababyeyi bakundanaga bose, imbyino zibyinwa na bose. Jenoside ije guhindura itongo, hicwa imbyeyi, hicwa ababyeyi, ingimba, abangavu n'abakambwe, abasore, inkumi n'abana. Humura ariko abana bawe tuzongera tukubake. Nyagihamba turibuka Bwankoko n'umuhungu we Maritini. Turibuka Gahima, turibuka Mukamusoni Francine wari umubikira. Abo bose Mana yanjye bazize uko baremwe. I Kabungo turibuka umuryango wa Bihene Frederico, umukecuru Nasabwe Florida, Karangwa Karori n'umugore we n'abana babo, Asuma n'abana be. Turibuka Ruzindaza Medali ndetse na Rwampungu Elias. Abo bose Mana yanjye bazize uko baremwe. Kambyeyi we, imbyeyi zakamirwaga bose, ababyeyi bakundanaga bose, imbyino zibyinwa na bose. Jenoside ije guhindura itongo, hicwa imbyeyi, hicwa ababyeyi, ingimba, abangavu n'abakambwe, abasore, inkumi n'abana. Humura ariko abana bawe tuzongera tukubake. Rusake turibuka Mahiryori Sipiriyane. Turibuka n'abahungu ba Rubabaza bose. Reka twibuke umuryango wa Sekayange n'abahungu be, Kangabo Radisilasi n'abahungu be, Iyakaremye Karori n'umuhungu we. Twibuke Gashema Theodori n'abana be, Kamongi n'abana be. Turibuka Mugeni na basaza be babiri, Kazimbaya Narisisi n'abana be, Lauriyane n'abana 29 biciwe iwe barohwa mu musarani. Katabarwa turibuka na Stefana. Turibuka Muhikira Karaveri, tukibuka Kayumba Siriro n'umugore we. Awudasi bitaga Kakira, turibuka Kagabire, turibuka Virginia n'abana be batatu. Abo bose Mana yanjye bazize uko baremwe. Ikirwa turibuka Ndamage Longine n'umugore we Sikora n'abana babo b'abahungu. Turibuka Pare n'abahungu be bose. Turibuka Rutonesha n'umuhungu we. Tukibuka Pangarasi n'umugore we Nyiribambe n'abana babo. Umukecuru Mukakarwana Mariya n'umuhungu we. Abana ba Kayigamba biciwe ku Gitega. Umukecuru Mututsikazi Siteria n'umuhungu we Mudenge, Munyemana n'umugore we, Rwagatera n'umuhungu we. Turibuka Munyurangabo n'abana be. Turibuka Mbuguje Werarisi n'abana be. Turibuka Biseruka na Sezirahiga. Reka twibuke Sebatera na Muranzi. Twibuke ndugu yangu warasiwe i Kabgayi. Twibuke na Rutayisire. Abo bose Mana yanjye bazize uko baremwe. Kambyeyi we, imbyeyi zakamirwaga bose, ababyeyi bakundanaga bose, imbyino zibyinwa na bose. Jenoside ije guhindura itongo, hicwa imbyeyi, hicwa ababyeyi, ingimba abangavu n'abakambwe, abasore inkumi n'abana. Humura ariko abana bawe tuzongera tukubake. Mu Kigwene turibuka umusaza Makobya n'umugore we ari we Adera Mukankwaya, Habimana Theogene n'abahungu be. Reka twibuke Higiro Theonesiti n'abana be b'abahungu. Twibuke Nsengiyumva Edouard n'abakobwa be babiri. Reka twibuke Binama n'umugore we Agnesi. Twibuke umuryango w'Amafuga n'abana be. Reka twibuke Mujejimana n'abana be bose, Nsengimana Innocent n'umugore we Tasiana n'abana be bose. Reka twibuke Murigande Vianney, twibuke na Ntaganda. Reka twibuke Ntigurirwa Yohani, twibuke Mukanyonga Liberata, Nyirabashumba Suzana, Federico Gafurafura n'umugore we n'abana babo, Nibabyare Laureni n'umugore we n'abana babo. Reka twibuke Ntamabyariro Viana n'abana be batanu. Twibuke Mubirigi bitaga Magembe n'umuhungu we. Reka twibuke Gakuba Faustin n'abana be b'abahungu. Rurangirwa Justin n'abana be bane. Reka twibuke Nzamurambaho n'abahungu be babiri. Twibuke Mutamba n'abahungu be. Twibuke Rwandenzi. Reka twibuke Twahirwa na Ndoruwanga. Umukecuru Nyirangare Tereza n'umusaza Gakumba Karisiti. Abo bose Mana yanjye bazize uko baremwe. Kabyeyi we, imbyeyi zakamirwaga bose, ababyeyi bakundanaga bose, imbyino zibyinwa na bose, jenoside ije guhindura itongo. Hicwa imbyeyi, hicwa ababyeyi, ingimba, abangavu n'abakambwe, abasore, inkumi n'abana. Humura ariko abana bawe tuzongera tukubake. Kabyeyi we, imbyeyi zakamirwaga bose, ababyeyi bakundanaga bose, imbyino zibyinwa na bose, jenoside ije guhindura itongo. Hicwa imbyeyi, hicwa ababyeyi, ingimba, abangavu n'abakambwe, abasore, inkumi n'abana. Humura ariko abana bawe tuzongera tukubake.